Iyo umugore ashyutswe cyangwa umugabo yashutswe, akenshi hari abantu bakunda guhisha ubushyukwe bw'abantu cyangwa bagahisha kuba yashatse umugore. Ugasanga umugore afite gushyukwa wenda nka kumanywa kumva wenda akeneye umugabo bitewe n'uko wenda yatangiye kumutekereza, ugasanga wisanze wowe nturi kubwira umugabo wawe atumba baririze gutakare ati gituba cyashyukwe cyatose. Ese kaba ari umugabo wawe cyangwa akaba ari umufasha wawe kuba cyumutinya kuba wamusaba imibonano mpuzabitsina, akenshi gerageza wa mudamu we cyangwa wa mugabo we ntukajye wumva yuko ushatse igituba cyangwa umugore akaba yumva ashaka imboro akabiceceka. Akenshi ikintu cyiza cyane kibaho ni kwa kundi umugabo afasha umugore we kuba yagerageza kuba yamugabanyiriza ubwo bushyuhe bwo mu mubiri. Rero akenshi iyo umugore yashyukwe ni hahandi aba yumva akeneye imboro, igituba kikakuryatura ugasanga nawe ubwawe ku munsi wumva woze nk'inshuro zirengeje nk'eshanu. Kubera iki? Kubera yuko hari ukuntu umugore ahisha amarangamutima yiwe agashaka kuba yabihisha umugabo kubera yuko adashyukwagura buri kanya cyangwa atagira ubushake bwo mu mubiri, ugasanga igituba cyamuriye cyatangiye guta n'amazi, yanze guhamagara umugabo. Gerageza upime umugabo wawe umubwira ati ngewe rwose ku munsi mba numva nshaka kurongorwa nk'inshuro 2 cyangwa 3 kugira ngo umugabo wawe ajye amenya uburyo azanjya bitwaramo akurongoremo. Iyo rero bibaye byiza akaba ari umugore ukunda kuvugisha umugabo wiwe akamubwira uburyo yumva afite ubushake mu mubiri, wa mugabo agerageza kuba yatakare cyangwa akumva yuko yanadomoka akavuga ati ngiye kurongora umugore wanjye muri ya saha imwe cyangwa amasaha 2 ukaba urinyabije uramurongoye. Iyo rero urongoye umugore wawe cyangwa umugabo wawe akaba yumva ko akurongoye yagize ubushake akavuga ati kanimere nanjye kurongora umugore wanjye murongore, biba byiza. Iyo rero bibaye gutyo mukagirana ukubwizana ukuri, aya mavideo tuyakora kugira ngo ntago tubatoza uburaya ntabwo tubatoza ingeso y'ubusambanyi, tubatoza ku buryo kugira ngo umwe azajye yumva uburyohe bw'umugore we yashakanye, nawe ajye yumva nawe imboro y'umugabo we bashakanye. Iyo rero bibaye byiza akaba ari byiza cyane, ari umugore agasaba uburenganzira ku mugabo uko abishatse bakajya babikora, n'umugore nawe akajya ashaka igituba akabibwira umugore we. Biba byiza cyane kwa yuko mwese muraryoherwa kandi mukagira ubyishimo mu muryango wanyu. Inyungu rero ziboneka ni inyungu ihoraho kugira ngo mujye mwumva mwese mufite ubyishimo mu muryango wanyu. Iyo rero umugabo akunda kuba yagusaba wenda nka 2 ku munsi, wenda nk'urugero hari abagabo barongora nijoro ariko akaba atarongora ku manywa, hari n'umugabo urongora mu gitondo. Akenshi rero kugira ngo umugabo wawe agire umutekano uhagije, muhe igituba akirongore agihage, namara kukurongora akagihaga ni hahandi none azajya yumva yuko ari we mugore umuha igituba kuko akishima. Wenda nk'urugero atashye, banza umuhereze amazi cyangwa ajye muri dushe cyangwa ubanze umuhekeya umukoreye ka massage y'umubiri, umunaniro wavanye ku kazi ubanza aryameho gatoya, ubanze umuha agaturu kamwe, narangiza umunaniro wose yari afite ugabanyuke. Iyo rero bibaye byiza ukajya umuha ituru ya nijoro, ukamuha ituru niya mu gitondo agiye ku kazi, yirirwa neza cyane, yirirwana akanyamuneza, akirirwa gutekereza, akumva afite n'ubushake mu mubiri. Ko yuko akenshi iyo umugabo arongoye akenshi ni nko koza ubwonko, kwa yuko abatekereza neza muri we. Iyo rero atekereza neza n'umugabo ntibyo akoze naho yiriwe cyangwa n'akazi yiriwemo usanga yiriwe neza cyane. Iyo rero habaho abagore, hari abagore bakufungira abagabo babo ugasanga ntago amuhaye igituba koko nk'uko umugabo abishaka, ugasanga umugore akimuhaye ari uko ashize nk'icyumweru. Wa mugore we si wowe wisenyera,
ndagusabye nimba ushaka yuko umugabo wawe mubana neza kandi ukumva uburyo bw'imboro y'umugabo wawe, mbabarira umuhe igituba kandi yishime, namara kwishima wowe azajya kwikukorera uko ushaka, kwa yuko akenshi abenshi bararira ati abagabo bacu ntabwo bakiturongora, ati kenshi birirwa bavuga ngo umunaniro ngo iki, uyagerageza nawe wa munaniro umufate umukore ka massage, uhere kuinogeze ku mutwe umukorera ka massage, noneho uzarebe yuko wa mugabo wa munaniro utazamushiramo akahita kurongora. Kandi iyo umugabo akurongoye biba ari byiza cyane, akenshi wumva ko nawe uhorana umunezero, ukumva nawe ufite ubushake mu mubiri, ukajya uhora utekereza ko umugabo wawe ataguca inyuma. Kako akenshi izi ngo ziri gusenyuka abenshi birirwa ugasanga umugore ngo narashatse ngo ntago yanyirukana ngo kwa yuko natamaye igituba, ibyo ntacyo bivuze. Oya, buri mugabo cyangwa buri mugore avi waba agiye kureba iki imboro, n'undi akagere kugira ngo nawe ajye arongora umugore wiwe nawe yumva ko aryohewe. Uzumva ko uri umudamu washatse, uzumva ko uri umudamu ufite igituba cyiza ariko utagiye umugabo wawe, nanone ntacyo bizaba kimaze, naho bwiza bw'igituba utagiye umugabo wawe. Iyo rero umugabo wawe munaniranwe kuba mwahuriza ku buriri, burya n'ibintu byose usanga nta kigenda, yaba ari mu mikorere, yaba ari mu muryango, yaba ari mu kazi ukora, nawe wirirwa udatekereza neza. Iyo rero ushaka yuko umugabo wazaguhora impande cyangwa akajya gutekereza buri kanya, gerageza umuhe posteri zose zishoboka, yaba ari ukunyaza muvugana iminsi muzajya munyarizamo, yaba ari icyumweru, yaba ari ibyumweru bibiri, ariko mufata umwanya ushoboka uhagije wo kuvuga ati reka uno mugabo uno munsi nimba ari weekend reka nyimuhe igituba cyanjye akirongore kuko agihage. Iyo rero bibaye byiza umugore agafata nko mu cyumweru akajyaho umugabo we igituba, birirwanye nko mu rugo, biba byiza, usanga umugabo ahora kwishimiye bihagije. Iyo rero ushatse kuba wumva ko wamwima igituba, usanga rwose nta kigenda, usanga ibintu byose umugabo wese atangiye kujya yumva ko n'ibyo umukoreye ibiryo by'umugabo burya ni igituba. Wateka ibimeze gute, wateka ibimeze ute, cyangwa ugasanga abantu baravuga ati bari abagore n'abagabo babayeho neza ariko sinzi impamvu batumvikana. Utahaye umugabo igituba neza cyangwa ukimuhe nk'uko bikwiriye, ntabwo byakumvikana. Uzasanga ingo nyinshi cyane zisenyuka kubera yuko akenshi buri umwe ntabwo yumva uburyo umwe afite umushyukwe, ntabwo yumva umwe ukuntu yumva ashaka kurongora umugore cyangwa umwe umugore ashaka kurongorwa, ugasanga umugabo yabyanze. Akenshi ikintu kibatera ni uko badahuza, wenda umwe agashaka kuba yarongorwa, agashaka kuba yacumita, ugasanga mwese nimuhurije ku kintu kimwe bitewe n'ubushake bw'umugore, ugasanga umugore afite ubushake bwinshi, umugabo nta bushake afite n'umufasha. Dore rero nkubwire uburyo uzajya umufashamo. Nimba umugabo wawe atakunda gushyukwa buri kanya, gerageza wowe ukoreshe siyasa cyangwa systeme zose zishoboka.